umwana w'umukobwa ugiye gusura wakuru cyangwa ugiye gusura abantu ngo bakoze za aniverisere, ubu koko ibi ni ibiki? Nyamara kurera k'uwo mukuru bigiye kutunanira pe. Mwishi ni iki? Ntugire ikibazo urakira. Ndabwira ukuri babigenje. Ababyeyi bajya batwita badashoboye badafite ubushobozi bakaba baguha umwana ukamurera, sibyo ntangane? Uraho kusita tababaye iki kandi niki cyaba dune nagufunye kugaruka ngahangiye uri munsi nsigaye nza ngasangura mu marira uri mu gahinda none se habaye kita mbwira pomoze se basi yaraje mana wa pomoze ntago araza nzeta yabatasaga rwose akigumira kuko naramukaje azahita akoje se guhura iki Rese niki cyabaye gituma wumva wihebye wiyanze bigeze aho ngo gushaka gupfata aho habaye iki? Umubyara wawe Muhoza. Yakuze iki se kandi noneho ta? Muhoza yaragiye atwara inda arangije ayikuramo. Yari imwishe n'Imana yongeye mu ijuru ikiza akaboko. Rese kutambwiye ibintu byose ukabyereranye ukabigumamo wenyine. Yarayitwaye arangije ajya mu bavuzi ba gakondo ngo bahimukuriramo n'ukuri. Hari habuze gatoya ngo ahitapfa dore ubu tumaze iminsi ibiri mu bitaro utanawe rwose umva ukuntu urangije uragenda urabyigumana urabyiherana iminsi ibiri uri wenyine imbwa nkazagufasha koko utambwira umwana koko ubwo icyo ni ikintu cyo kuvuga ubu nari kubona imbaraga zo kuza kukubwira nanjye nari mbizi ari ibya nashidutse bimbaye se ninde wamuteye inda basi ntabwo ubizi se tamuzi ari hehe basi uyu munsi ahaga ari hariya muri sa ngorekera kure basi mu ntebe ndiye kumvugana nawe bitumeze gute shafafa meze nabi ariko kuko muho umuntu kubera icyo yafashe gahunda yo gukora ibintu nk'ibi yuko kutambwa ibitangishije n'inama shafafa ubungubu nibwo mbibonye kubizi ko twagiranaga inama kubizi bikunda kubaga hafi ni ukubera icyo yafashe umwanzuro wo gukora ibi bintu kuko utangishije inama rega nanjye sinjye barasutse Ese mbona ninde wagushutse basi ninde wagushutse akakubwira kujya muri ibi bintu bya magendo inyisha inama ntabwo nawe kubwira uburyo bwiza bwo kujya kwa muganga koko nko ku muntu urambabaje pe muntu urampemukiye n'ukuri kw'Imana iyo umbwira ibi bintu byose nari kugufasha mu buryo bwiza bwo kujya kwa muganga bakagufasha bakagufasha Shafa ni ukuri umbabarire kandi ndakwinyizera mu minsi abiri imbabazi nuko tutajya twumvira ababyeyi bacu ngo tubagire inshuti zacu naho ubundi iyo uza kubwira mama yuko wasamye ntabwo yari kwemera ko ibi bintu bikubaho yari kugufasha mu buryo bwiza bw'umubyeyi akaguha imyanzuro myiza idashyira ubuzima bwawe mu kaga none ndebera ahantu uryamye reba ukuntu umeze shamu urampemukiye urambabaje n'ukuri Thank you.
mana. None iherezo ryangira rirarangiye. Niba muhuza yagiye kwa muganga, papa warabizi, mama warabizi, polisi irabizi. None se umuhungire. Ninjya Uganda, waho bazanyica bafite bene wabo. Basi, none kandi ibintu kibonke yarabimbwiraga. Kibonke yambwira ko azansanga imegerage. None ibyo biriya mbwa yavugaga, ibi byose birangiye bibaye ukuri. Mana. Muhoza kuko ari kariya kandi ubundi najyaga muri bariya bana kugira bigende gute. Ariko mana kuko nagusabye ngo iki cyago kinkize, nkasenga nkiyiriza iminsi ingahe itatu yose ntanarya ko naryaga nimugoroba gusa. Mana kubera icyo ugiye kuntererana muri aka kaga. Ese ubundi ubu ndajya he? Ubundi ubu ndaza kwerekeza he? Ahantu hose najya hariyo abantu banze. Nta nubwo nanakwiyahura. Basi ngo mfashe unyirize Muhoza. Ako n'ubundi yanakira yanapfa byose kimwe n'iwabo babimenye cyangwa n'abayobozi banabimenye. Ukuntu cyase kigira amahane. Noneho kariya kanyamunwa ngo ni Clapton kamvuga ahantu hose ukarabivuze. Ubundi ubu ndi mu biki? Noneho nihagera nuza kundeba nzaniruka. Siki seto. Uziko ntabwo bamugira koko ni gute mwifata Muhoza ameze gutya? Njye ndashaka umuntu wamuteye inda, umuntu wamujyanye muri ubwo buzima bwa magendu nkabagera mu nzego byihuta. Ntabwo none nabyihanganira. Mwana wa ndakwinginze, mbabarira pe, umbabarire nk'uko uri umuryango. Ndakwinginze, iryo ni ibanga ry'umuryango riri hariya, uri kunyumva? Ikindi ngo utekereza nyirasenge arabyumvise, ise wabo arabyumvise, byarabibandi batoye cyangwa bakuru barabyumvise. Mbwira, umwana we yakongera guca hehe? Ku ishuri yakongera guca hehe? Muri karitsiye yakongera guca hehe? Umwana urumva? Mbabarira ndakwinginze, reka no kuva ku bya Muhoza ngiye ngo no ku byawe. Mbabarira, iryo ni ibanga ry'umuryango, tugomba guceceka. Reka nkubwire, iyo myumvire yanyu ishaje ya kera ntabwo njyewe nayihanganira, nta nubwo nakomeza kubashyigikira. Kubera yuko uvuga ngo base wabo ngo banyina wabo, ariko uribaza abana bazabigenderamo bangana na Muhoza bagahura n'ibintu byose byabaye kuri Muhoza? Ko iyo haba kera kose mukatuganiriza, ukaganiriza Muhoza, yari kuba yaramenye uburyo yirinda izo nda, yari kuba yaramenye Muhoza utazi n'ukuntu umuntu atwita. None ngo tubigire ibanga, ntago nabyihanganira. Ndagiye mwana wa, reka nkubwire rwose ubunyambuye. Ndakwinginze pe, iryo ni ibanga ry'umuryango nk'uko nawe uri umuryango wacu. Mbabarira ntugire ikintu uvuga pe, mbabarira, iryo ni ibanga. Have. Ariko abubu mwabaye mute koko? Abubu ngubu ntabwo mugomba kugira ngo umuhishire. Kera abantu bagiraga ibanga rikaba iry'umuryango ku buryo nta muntu ubimenya. None mwebwe ibintu byose ni ukuvuga muvuga. Reka nkubwire, ngiye gushaka inzego zibikwiriye zikore bikuri ntujya Muhoza, kuko ntabwo bishoboka ayo mabanga yanyu ndayahaze. Ariko mana, abana b'ubu ngubu batakimenya ko mu muryango hagomba kubibanga ngo bagiye kuvuga ibintu byose. Ha, serivisi da.